matafari yimeze kuriya rwose nyagasani k'Imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rega kera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere ryihuta pe Rekambayi kaze ni mwese mukurikije ikiganiro isonga mu kwesa imihigo mutegurirwa n'imbanza bigwiza akarere ka Gisagara. Mukomeza kwimakaza imibereho myiza izira uburwayi mu mbanza bigwiza Gisagara, siporo yabaye umurongo mwiza wo kubigeraho. Uretse kuba ubu Gisagara ari iya mbere uyu munsi mu mikino y'amaboko ya volleyball. Uyu munsi igishyizwe imbere ni siporo igera kuri bose, aho byibura abantu b'ingeri zose bakora siporo bakimakaza ubuzima bwiza mu mbanza bigwe. Sport de masse nizafasha mu gukora siporo ku baturage benshi bo mu karere ka Gisagara. Reka uyu munsi muri iki kiganiro isonga mu kwisa imihigo turebere hamwe ibyaranze siporo kuri bose mu karere ka Gisagara yabaye tariki ya 4 Gashyantare 2018. Niteu Blaise Kigabo, ikaze kuri mwese. Siporo kuri bose mu karere ka Gisagara cyabaye igikorwa cyitabiriwe na benshi kandi bose intego ari ukugira ubuzima bwiza. Iki gikorwa cya siporo kuri bose mu karere ka Gisagara cyabaye umwanya mwiza w'ubukangurambaga bwo kwirinda indwara, ndetse buri wese ahabwa umwanya wo kumenya uko ahagaze, hafatwa ibizamini by'ibanze bigaragaza uko ubuzima bumeze. Aha hapimwa umuvuduko w'amaraso, hapimwa ibiro n'ibindi. Abitabiriye siporo kuri bose abenshi banavuga ko bumvaga ari iby'abanyamujyi, bemeza ko nta cyiza nka siporo ndetse ko bibabereye intangiriro ubundi bazajya bayikoresha buri gihe. Igikorwa cyo gukora siporo twacyakiriye neza nk'uko yakubaha Perezida wa Repubulika yatangiye abikangurira abantu, ariko ubu ngubu tumaze kumva Minisitiri yuko tugomba kubigira umuco muri aka karere ndetse no muri uyu murenge. Numva rero mu by'ukuri nanjye n'abagenzi banjye b'abacuruzi tugiye gukora timo yo kujya twiha igihe cyo gukora siporo byibura rimwe mu cyumweru, kuryo mu kwezi twajya dukora siporo kane, kuko nabonye siporo ari ingenzi kandi numvise ko siporo hari indwara nyinshi ivura. Yewe siporo nayakiriye neza cyane kuko siporo numvise ko ari umuti. Siporo numvise ko ari umuti uvura indwara zifata abantu bakuru bafite imyaka guhera kuri 45 kuzamura z'abantu bakuru. Ubwo rero nanjye nishimiye gukora siporo, urabona ukuntu ngana nanjye nanezerewe, naje nishimye nishimye cyane kuko numvise ko ngiye gufata umuti natanze ibiguzi natanze amafaranga. Abaganga bafashije imbanza bibwi mu gusuzuma ubuzima bwazo nyuma ya siporo kuri bose bavuga ko yari inzira nziza yo kwirinda indwara ku baturage bo mu karere ka Gisagara. Mu Rwanda kanseri tubona ziza cyane ni kanseri ebyiri z'abagore, hari kanseri y'inkondo y'umura na kanseri y'ibere, nizo kanseri tubona cyane kandi ni nazo kanseri zihitana abantu benshi. Ku bagabo rero kanseri tubona ni kanseri ya prostate na kanseri y'umwijima ndetse na kanseri y'igifu. Guverineri w'Intara y'Amajyepfo Madamu Mureshyankwano Marie Rose avuga ko uyu muco wa siporo kuri bose umaze gushinga imizi mu Ntara y'Amajyepfo, bityo n'inshuro yakorwaga zikaba zariyongereye ngo ubuzima bwiza ku baturage bukomeze bushinga imizi. Mbanza bigwi dukorana umurava. Akarere ka Gisagara kamaze gutera imbere ugereranije n'aho kavuye inyuma mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Hari byinshi byakozwe by'ukuri mu bushobozi bw'igihugu. Akarere ka Gisagara kagiye gahabwa amafaranga mu ngengo y'imari, hakozwe imihanda myinshi ya fidarozi. Iyi mihanda y'ibitaka iratunganije, iratsindagiye, irimo araterite. Hari n'ibindi bikorwa remezo, hari amashuri, hari amavuriro, hari amazi, hari amashanyarazi. Ariko hari na gahunda Leta ifite yo kuhazana umuhanda wa kaburimbo uzavihuye kagera hano Gisagara, ndetse byo biri bugufi cyane.
ndatekereza ko bitarenze imyaka ibiri cyangwa nk'umwaka n'igice umuhanda uzaba uhari kuko twaganiriye n'ababishinzwe batubwira ko amafaranga yabonetse uyu muhanda uva Huye uza hano Gisagara ugiye gukorwa kwa kaburimbo ariko hari n'ibindi bikorwa remezo byinshi muraza kubona nk'hano hirya hari inzu ya Gymnase ikorerwamo imikino itandukanye na n'umukanya hagiye kubera umukino wa volleyball na basketball rero Gisagara ibikorwa remezo birahari gusa birumvikana ntago turihaza turacyagerageza kugenda tubyongera ariko hari ibyamaze kuboneka n'ibindi bizagenda biza buhoro buhoro kubushobozi buzajya bugenda buboneka cyo tugiye gukora nuko twigwe nk'abayobozi turabanza tukabyumva ari abayobozi nabo batajyaga bayikora wenda bamwe na bamwe turashyiramo imbaraga ubu nta nubwo bikiri rimwe mu kwezi ubundi buri kare kare gafite icyumweru gakoraho siporo rimwe mu kwezi ubu rero byariyongereye ntabwo bikiri rimwe mu kwezi ubundi kuri buri rwego rwa leta umunsi kwa gatanu nyuma ya saa sita hari gahunda ya siporo turongeramo imbaraga rero mu gukurikirana no kumenya ko iyo siporo yakozwe ariko no mu baturage muri rusange muri buri weekend muri buri karere agomba gukorwa siporo mu mirenge mu tugari kandi turashyiramo imbaraga mu kubikurikirana mu kumenya ko bikorwa tugenda tunigisha abaturage ibyiza bya siporo uko siporo ari ubuzima turatekereza ko imyumvire izahinduka ikazamuka n'abaturage bose bakumva ko siporo ari ubuzima bakajya bayitabira minisitiri w'ubuzima wari wifatanyije n'imbanzabigwi za Gisagara mu gutangiza igikorwa cya siporo kuri bose ndetse nk'uko byari umunsi wo kurwanya kanseri yasabye abaturage kwifashisha siporo nk'uburyo bwo kuyirinda ariko kandi abamenyesha amwe mu mahirwe ari mu Rwanda afasha mu kurwanya no kwirinda kanseri siporo n'ubuzima ni byiza rero ko siporo tuyigira umuco kuko ituma twirinda indwara zikomeye indwara zirimo kanseri indwara zirimo iz'umutima na za diyabete n'izindi akenshi kwivuza biruhanya bikanahenda imiti ya kanseri imiti y'umwijima imiti ya diyabete iraduhenda cyane ariko kubyirinda nta kiguzi bifite kubyirinda nta kiti rero ni siporo mwabyukiyemo gutoza abana banyu kugenda n'amaguru gukora uturimo two mu rugo kunywa amazi ntabwo ari abana gusa natwe twese tukanywa amazi menshi ahagije tukirinda inzoga ibiyobyabwenge tukagira n'isuku twese duhaguruke siporo tuyigire umuco nta mafaranga bisaba nta kindi kiguzi ni ukugira disipuline gusa ukabyishyiramo ukabikomeza nk'uko umutoza wacu mwiza yabitweretse ntitugire ubunebwe nitubitangira kare turi bato tukabigira umuco mu minsi iri imbere tuzabona ibisubizo mu gihugu cyacu nk'uko umukuru w'igihugu yabidusabye ati siporo kuri bose yajyaga iba rimwe mu kwezi tuyigire kabiri tubigire umuco mu turere twose ntabwo bigoye umutoza yavuze bitwereka ati ntacyo bisaba ni ugukora imyitozo kabiri mu cyumweru gatatu twanarenza na kabiri mu kwezi tubishatse twarenza siporo kuri bose mu karere ka Gisagara nta gushidikanya ko igiye kuba umuco kuko imbanzabigwi ubwazo zimaze kumenya ibyiza by'iyi siporo kuri bose reka mbashimire mwanye natwe mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo mutegurirwa n'imbanzabigwi z'akarere ka Gisagara cy'uyu munsi uyu munsi twarebeye hamwe igikorwa cya siporo kuri bose yahujwe n'ibikorwa byo kurwanya kanseri iki cyari ikiganiro isonga mu kwesa imihigo General Theo Blaise Kigabo ibihe byiza kuri mwese itafari rihimeze kuriya rwose nyagasani ko imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rero gakera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu nta mene ubu ngubu ntawe ugipfa ariko amagingo aya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere ryihuta pe